稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏珊阿西Yesashimwe data. Ah tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Imana yaduteguriye kuri uyu munsi. Ah no munsi w'umugisha, no munsi w'ibyishimo, no munsi w'amashimwe. Ah no munsi wo kubona Imana bundi bushya, kugera Imana bundi bushya. Kubera ko Imana yacu ni umubyeyi iradukunda. Namwe mwakoze gutera intambwe muza mu nzu y'Imana. Imana ibahe umugisha. Ah mu minota mike rero tugiye kumva ijambo ry'Imana. Imitima yacu tuyerekeze ku Mana twumva icyo Imana ivugana natwe rero mbere yo gusoma ijambo ry'Imana rigiye kutuyobora kuri uyu munsi reka tubanze dusenge Mwami turagushima kuba umunsi mwiza waduhaye uyu ni umunsi w'umugisha umunsi wo kubonana nawe bundi bushya Mana turagushimye turagushimye ko wadushoboje kuza mu nzu yawe kandi ni ukuri twanezerewe twanyuzwe tugeze mu mwanya wo kumva ijambo ryawe rero turinginze ngo imitima yacu ice bugufi imbere yawe yumve icyo utubwira mwami duteze amatwi uvuga twumve kandi dushoboze kumvira ijambo ryawe kugira ngo tubashe gukora ubushake bwawe urakoze rero nagiye kuvuga ijambo ryawe mwami nciye bugufi ntaba ari njye ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru ngwino uvugane natwe tuguhaye umwanya wa mbere mu bugingo bwacu kandi ni ukuri turakwimitse wime ngaho tangaza mani ushobora kudutangariza buri wese yumve kandi ni ukuri dufashwe urakoze rero icyubahiro kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen ijambo ry'uyu munsi rero turarisoma mukuva mu isezerano rya kera turasoma mukuva igice ni cya 33 turahera ku murongo igice cya 33 turahera ku murongo wa 12 turangiza icyo gice cya 33 mutwa amagambo haranditse ngo Mose yinginga Uwiteka kujyana n'Abisiraheli yerekwa ubwiza bwe maze abwira Uwiteka ati dore ujye untegeka uti jyana ubu bwoko ntumenyeshe uwo udutumanye ariko waravuze uti nkuzi izina kandi wangiriyeho umugisha nuko niba nkugiriyeho umugisha koko nyereka imigambi yawe kugira ngo nkumenye mbone uko ndushaho kukugiriraho umugisha kandi wibuke yuko ubu bwoko ari ubwawe aramusubiza ati ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure Mose aramubwira ati ubwawe nutajyana natwe ntudukure ino ikizamenyesha yuko njye n'ubwoko bwawe twakugireho umugisha ni iki si uko ujyana natwe bigatuma njye n'ubwoko bwawe dutandukanywa n'amahanga yose yo mu isi Uwiteka abwira Mose ati niki uvuze icyo ndagikora kuko wangiriyeho umugisha akumenya izina aramubwira ati nyereka ubwiza bwawe urabagirana Uwiteka aramubwira ati ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose imbere yawe nzivugira mu izina imbere yawe ko ndi Uwiteka kandi nzagirira ubuntu uwo nzagirira ubuntu kandi nzababarira uwo nzababarira kandi ati ntiwareba mu maso hanjye kuko umuntu atandeba mu maso ngo abeho kandi Uwiteka ati hariho ahantu bugufi bwanjye nawe uzahagarare ku rutare kandi ubwiza bwanjye bukikunyuraho nzagushyira mu busate bw'igitare mutwikirize ikiganza cyanjye ngeze aho marira kunyuraho maze mutwikurure ho ikiganza cyanjye urebe umugongo wanjye ariko mu maso hanjye ntihaboneka Imana ishimwe iri ni ijambo ry'Imana uyu ni umugaragu w'Imana Mose Imana yaramutoranije kubera ko yarebye umutima we Imana dusenga yitegereza mu mitima ikareba umuntu ikareba inzara n'inyota afite byo kumenya Imana no gukunda Imana no kuyishaka no kuyikurikira no kuyegera Imana ikareba mu mitima yasanga rero uri umuntu uciye bugufi
mutima wishaka uyikunda nta buryarya ikagutoranya ikagutoranya ikurikije umutima wawe uko ubibona rero Imana yatoranije Mose iramukunda imukoresha iby'ubutwari mu byukuri umurimo Imana yahaye Mose wari ukomeye wo kugira ngo akore ubwoko bwayo mu gihugu cya Egiputa amuyobore azamugeze i Kanani byari umurimo ukomeye cyane kuyobora ntabwo ari ibintu byoroshye Mose ariko yabanaga n'Imana Mose akavugana nayo Mose akayibwira ikiri ku mutima we nta buryarya Imana ikamukunda aha ngaha rero naho yari ari mu murimo wo kuyobora ubwoko bw'Imana urugamba rutari rworoshye ariko akagisha Imana inama aha ngaha yarabaye nk'usa nk'ucitse intege nk'utentebutse kubera ko abantu bamuteraga amagambo ubundi watujyanaga hehe kugwa mu butayu ubundi kuki wadukuye mu Egiputa ubundi tuyobora nkande byari ibintu bikomeye ariko akegera Imana cyane aha rero yarimo abwira Imana ati Imana ujye umbwira ngo ningende ukangira ngo nimpaguhe ngende ariko ntunyere kuwo dutumanye yisanzwaga mu by'ukuri ari we yumvaga ari wenyine Mose yarebaga akabona ari kuvunika hari akabona ari wenyine abwira Imana ati noneho aho bigeze ndagira musobanurire avuga ikintu gikomeye cyane abwira Imana ati kandi wibuka ko ubwoko ari ubwawe umva ko mu by'ukuri nutekereza umutima wa Mose urasanga rugeze aho uremereye uremereye ukuntu ati Imana ubwoko ni ubwawe ariko reka ibyo ndi kuvunika ariko Imana iranyurwa iramukunda cyane iramubwira ati humura ndi kumwe nawe humura nzajyana nawe humura nzakwiyereka nzanyuza ubwiza bwanjye imbere yawe uzabona gukora kwanjye nzajyagendana nawe asubizwamo imbaraga mwene data ndakwifuriza gusubizwamo imbaraga hehe muri uru rugendo tujya mu ijuru muri ubu butayu turimo tugana Kanani yo mu ijuru ndakwifuriza gusubizwamo imbaraga Imana igusubize mu imbaraga Imana yongere kwiyereke Imana igukorere ikintu gishya kikongera mu imbaraga Imana inyuze ineza yayo imbere yawe niko yabwiye Mose ngo nzanyuze ineza yanjye imbere yawe Mose yisanzuraga ku Mana ibwira byose ati ndashaka kuyimyiyereka ndashaka kubona wa bwiza bwawe burabagirana Imana yamubwira ati reka da ntabwo wambona kuko nta muntu mbona ngo abeho gusa nzanyuze ineza yanjye imbere yawe kandi uzabibona kandi nzagendana nawe Imana ishimwe Imana ntawe uyibona mu maso ariko kubera ko Imana yagomyeze gusoma mu bantu ibona ko bashaka kuyibona ibona mu by'ukuri bagiye bagira ikibazo cyo kubona Imana ikora ikintu gikomeye cyane ngira ngo mvugeho Imana yaratwiyeretse noneho imbone nkubone mu mwana wayo Yesu Kristo burya ni Imana noneho yarije mu bantu ni Imana yagira ngo tuyibone ariko noneho ibanza kwihindura umuntu ntawabona Imana ukwiri mu bwiza bwayo ngo abeho icyo yaragihakanye Mose yayibonye mu mugongo yabanje kumukinga ikiganza ari mu gisate cy'urutare amaze guta Imana imaze gutambuka ikuraho ikiganza noneho abona mu mugongo hayo ni Imana ihambaye ni Imana ikomeye ntabwo upfa kuyibona gutya imbone nkubone ariko Imana yagize neza iduha Yesu noneho turayibona Yesu araza avukira mu isi abana n'abantu aba umuntu aca bugufi araganduka ariko yari Emmanuel bisobanura ngo Imana mu bantu Imana ishimwe abantu bari bafite inyota yo kubona Imana abantu bumvaga bashaka kubona Imana koko abantu bashakaga ko kwizera kwabo kuzamuka ibikora neza iduha umwana wayo Yesu Kristo azabana natwe abantu baramubona akora imirimo n'ibitangaza Imana mu bantu noneho bijya byagenda neza aha rero Mose ari kuganira n'Imana ayisaba ati nitutajyana mu by'ukuri ntudukure ino reka mbabwire bene data urugendo rwacu tujye tugwikoreza Uwiteka ujya kugenda ujye usaba Imana mugendane urugendo uko rwangana kose ujye ugendana n'Imana kuko tutagendanye n'Imana ntaho twagera ntacyo twagera tutagendanye n'Imana tutari kumwe nayo ntacyo twakwishoboza ngo mu buzima bwacu bwa buri munsi ujye usaba Imana igendane nawe mu kazi ukora mwene data jya ubwira Imana ubane nayo no mu kazi ukora mu ngendo yewe no mu masoko duhaha jya usaba Imana kubana nawe igihe cyose Imana ishimwe cyane birasaba ko twegera Imana kurushaho birasaba ko tugendana n'Imana kurushaho Imana ikabana natwe ikanyuza ineza yayo imbere yacu tukabibona
ineza y'Imana tukayibona. Imana yacu tugirire neza. Yari afite amatsiko Mose, yari umunyamugisha cyane, kuvugana n'Imana, kwegerana n'Imana, ukabana n'umugisha ukomeye twagize. Ni amahirwe akomeye. Ibi byo bintu tubifate tubikomeze, ntihagire ikitwaga ikamba ryacu. Kuba mu Mana, kubana n'Imana, kuvugana n'Imana, gusenga, gukorera Imana, ni umugisha. Mose yari afite uwo mugisha. Imana ishimwe. Uwiteka aramubwira ati, ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose imbere yawe. Ijambo ry'umunsi naho rishingiye bene Data. Twizere Imana, tuyikunde, tuyikorere, twamamaze ubwami bwa Yesu. Yesu tumuvuge neza. Nawe ngo yiteguye kunyuza neza imbere yacu, ibyo bintu ndabikunda cyane. Neza ya Yesu tukayibona. Nzivugira mu izina imbere yawe ko ndi Uwiteka, kandi nzagirira ubuntu uwo nzagirira ubuntu, kandi nzababarira uwo nzababarira. Ndahakunda. Imana ni umubyeyi. Imana ntawiyibwira gukora, ntawiyiyobora. Imana iyo yagukunze iba yagukunze mwene Data. Imana iyo yagutoranije iba yagutoranije. Imana iyo yakubabariye iba yakubabariye. Irihariye mu bumana bwayo. Ibi rero abantu ntabwo babishyikira, nta nubwo babisobanukiwe, ubwenge bwacu ni buke cyane, ariko Imana irahambaye. Imana irahambaye. Yifunze ntawe ufungura, niyo yakinze ntawe, iyo yakinze ntawe ukingura, niyo ikinguye ntawe ukinga. Rero turahirwa twebwe abamenye Imana, cyane tugahirwa twebwe abo yamenye, abo Imana yamenye, abo yatoranije. Nk'abo yamenye kera yarabatoranije, ibaha ubwiza. Imana ishimwe cyane. Aho hantu tujye duhagarara, duhagarare mu bwiza bw'Imana, kuko yaratumenye, yaradutoranije. Tubane na yakaramata, ubundi tujye tubona ineza yayo iminsi yose. Kuko Imana yirahiye ngo izanyuze ineza yayo imbere yacu. Ibyo bifate kandi bikomeze. Ineza y'Imana uyakira, wishime, unezerwe. Wishime, utange ubuhamya bw'ibyo Imana yakoze. Imana yacu ni nziza cyane. Nuko iramubwira ko atareba mu maso hayo ngo abeho, ariko ko mu by'ukuri ubwiza bwayo azajya bubona. Reka mbabwire, Imana tuyibonera mu byikora. Imana tuyibonera mu byikora. Imana tuyibonera mu burinzi bwayo. Imana turayibona mu mibereho yacu ya buri munsi. Imana tuyibonera mu mashimwe tugenda dushima ibyo yakoze. Imana iraboneka. Imana iraboneka mu buzima bwacu, Imana iraboneka mu miryango yacu, Imana iraboneka mu bihugu byacu, Imana irahari. Kugira neza kwayo turakubona, abafite amaso abona barabibona, abafite amatwi bo barabyumva. Imana igira neza. Ndashaka kubatangariza ko Imana igira neza. Ineza yayo turayibona, ibihe byose turayibona. Rero Imana tuyikomezeho. Mose yayikomejeho, Mose arayikorera. Ayobora ubwoko bwayo, byari ibintu bitoroshye. Mana yanjye, byari ibintu bitoroshye kuyobora ubwoko bw'Imana mu butayu, ahataba amazi ntihabe iki, ariko Imana ikabatunga, ikabatungisha manu, Imana ikabarinda. Bacumura bagahura n'ibibazo, bayivaho bagahura n'ibibazo, butayu buratinda kubera ko batakoze ubushake bw'Imana, batitwaye neza. Reka nkubwire mwene Data, jya witwara neza imbere y'Imana. Ntukitotombe, ntukagira ikintu ugaha Imana. Oya, Imana niyo gushinga ibihe byose. Ni Imana muri circonstance zose, ni Imana no mu bibazo, ni Imana no mu burwayi, ni Imana no mu bitugerageza, ihora ari Imana yo gushimwa. Rero ntituzateshuke na gato ngo twitotombe cyangwa se twiganyire. Oya, Imana ni Imana, ihora ari Imana nziza. Hari abantu bajya bitinza mu rugendo, hari abantu bagatinza amasezerano yabo kubera imyifatire yabo. Mu by'ukuri batinze mu butayu, ntabwo rwari urugendo rurerure cyane, ariko urebye imyaka bahamaze byatewe n'imyifatire yabo. Imana idufashe cyane. Mu gihe cya none abantu bari gutinda mu butayu, mu gihe cya none abantu bari gutinda gusubizwa amasezerano, abantu bari kuyatinza kubera imyifatire yabo. Imana idufashe, Imana itugirire neza, Imana idutabare. Ubwenge bwacu bufunguke, tumenye icyo gukora, twubahe Imana, tugendere mu ijambo ryayo, turamwe n'urukundo.
abantu bari bindi bimitse mujya mubibona no kuri social media abantu bararengereye abantu baratandukiriye bari kwitinza bari gutinza amasezerano yabo imana idufashe cyane imana itugirire neza abantu bamenye kuba mu mana by'ukuri bamenye kwegera imana by'ukuri kubera ko ni imana y'amasezerano kandi amasezerano y'imana arasohora nta cyangwa imana yavuze ngo rihere rero imyitwarire y'abantu iri gutinza amasezerano imana idufashe cyane batinze mu butayu barahatinda biba ikibazo gikomeye abavuye mu Egiputa ari bakuru barapfira mu butayu barashira hasigara abakiri bato babyiruka kubera imyitwarire yabo abantu ntabwo bashaka kumva ukuri ariko mu by'ukuri abitwa abantu b'imana ariko ubwoko bw'imana bari gukerezwa n'ibidafite umumaro bari gukerezwa n'ibintu bidafite umumaro amaso yabo arasa nk'ahumye ubwenge bwabo burasa nk'ubwavangiwe bari kwikereza ubwawo ikibazo gikomeye ariko uzi kwikereza ubwawe uzi kubangamira inyungu zawe ubwawe imana idufashe cyane imana idutabare abantu bakanguke abantu bahumuka amaso bave mu byo barimo abantu bave mu byo barimo bave mu nzangano bave mu mateka kugambanira na gusebanya gutukana ibyo ni ukwikereza muri kwikereza muri gutuma amasezerano adasohora imana idutabare mose rero yari umuntu uvugana n'imana kandi imana ikamubwira byose ikamubwiza ukuri rero twemere twegera imana tuyigisha inama tuyiyoboza inzira imana izatuyobora kandi imana izatugirira neza izanyuza ineza yayo imbere yacu ibihe byose rero abubaha imana by'ukuri ababihagazemo neza ineza y'imana ibane namwe igihe cyose imana inyuze ineza imbere yanyu mubone ibyiza amasezerano asohore imigisha yururuke kubera ko mubihagazemo neza Imana ibahe umugisha bene data Imana ibagirire neza nimwumve ijambo ry'Imana Imana ibakomeze Imana ibereke ibyiza Imana inyuze neza yayo imbere yanyu igihe cyose mujye muhorana amashimwe reka dusenge Mana turagushima kubwo ijambo ryawe ryiza uyu ni umugaragu wawe Mose mu by'ukuri yari afite umuntu ukomeye ariko yabanaga nawe akakugisha inama kandi ukamwereka inzira ukagendana nawe natugendane natwe mwami mu bihe nk'ibi uturinde kugenda twenyine uturinde kwiyobora uturinde gukora iby'intekerezo zacu zitekereza oya ahubwo twemere umwuka wera tuyobore atuyobore neza kubera ko nawe uduhaye isezerano yuko tuzabona neza yawe ibihe byose urakoze rero kubwabumvise iri jambo bahabwa umugisha abazaryumva nyuma nabo bazahabwa umugisha reka twese mwami tuyoborwe nawe tuyoborwe n'umwuka wera kugira ngo ineza yawe tujye tuyibona ibihe byose urakoze mana yera urakoze gutanga bugingo reka icyubahiro cyose kibe icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yawe